uko uri kose, ukureshya kose, ibyo ufite byose, izina ufite, mu gihugu urimo, akazi ukora, kuvuga ngo baragutinya. Umugore wawe asigara arongorwa n'abandi bagabo. Rohe mwiza asigara arongorwa n'abandi bagabo. Ndabeshya se? Ndabeshya? We wapfa usize umugore mwiza hano muri iyi mihanda. Ba jihadi bakabura kujyayo. Uririrwa murongora abagore beza bari abanyu n'abatari abanyu, ukumva ni ibintu bya hatari. Wa buriya wowe bosi, wowe unkurikiye, wa mukire w'unkurikiye, ufite umukozi wo mu rugo ugukorera akazi ko mu rugo, uriya mukozi wo mu rugo murareshya. Wabyanga wabyemera? Ndabeshya? Nese ubundi bosi umukozi wo mu rugo amurusha iki? Si amafaranga gusa? Nese amafaranga wabonye hari uwo bayashyingurana? Gera aho ngaho uri nawe hari ababanje kugutunga. Ikindi ni umwana wabyaye, nimba warabyaye cyangwa se uzabyara, hari igihe azatungwa n'abandi. Niyo mpamvu rero turareshya twese. Ugasanga yuzuye umuhanda nyine. Utekereza kuriya muvandimwe uteye icyuma kitakwinjira? Ndese munange ukinteye nanjye cyakwinjira, bivuze ngo umubiri n'ubundi ntujye uhinduka, uhora ari umubiri. Uriya muvandimwe wuzuye umuhanda iyo apfuye nyine arapfa bakamushyingura, abora cyo kimwe nk'uko mbora njye utajyayo. Eugene yangigishije ibintu byinshi, nabivuze abantu bagira ngo ndabeshye. Pastor Eugene yangigishije ibintu byinshi byinshi cyane utabara, kuko Pastor Eugene yari afite umunwa urusuye mfite kuvuga, kandi uvuga ibyubaka akenshi. Ariko namubonye ari mu isanduku Kacyiru, atabasha kunyeganyega, amazuru yarimo twa tuntu bashyiramo, hari abahita acecekerwa. Narabitekereje ko bari batubwiye ngo dusezere ibintu n'ubwa kabiri mbivuze. Baratubwiye ngo abanyamakuru nimuze musezere ku murambo wa Theo, yari inshuti yacu ka memo. Ndebye Theo Jene n'ukuntu nari muzi, yajyaga rwose ahagarara umuhanda akabwiriza kayavuga icyokere kikaza nk'iki mubona afite. Navuga ni kumbe ubuzima ni uku bumeze, kumbe ubuzima ni uku bumeze. Nageze hanze mbwira wari uri gufata amashusho icyo gihe, ntiburetse gatoya. Ati tugende ntiburetse. Uri hano ku isi wiyemera ngo sinzi abo muturanye, umwana w'umuturanye yakugereye mu rugo uba wumva ari nk'umwanda. Iyo hagize umuntu ukomanga iwawe ngo uba wumva iwawe nta wahakomanga ngo uri umuyobozi, umuyobozi wa hehe? Umuyobozi se ni ibiki? Kari icyubahiro cyane ku isi gusa, nta kindi bimaze. Nkuru nziza, uwo munsi bamukubita kudeta, bayimukubise adahari, yari yagiye hehe di? Sinzi, ariko ubanza yari yasohotse igihugu. Abakoboyi bahita bamukubita kudeta akibimenya. Nimba yaranyonze, nimba yarafashe agataro, nimba yarafashe imodoka, sinzi ukuntu yagezeyo. Ahita agenda arongera arababirinda. Umwami yabaga yumva nyine ari umuntu wa danje, sibyo? Kubera akavuga ati wenda nyoboye u Rwanda rwose, baza abantu baraza bakamfukamira. Bagiraga ngo n'akantu ko kurongora abagore batari n'ababo. Tangu uri kugenda ukandagira abantu ibyo bintu, ntago ujye wibuka ko tuzagufata tukakurundarunda tukakujyana hariya bikarangira. Byose nimva we, byose nimva. Uri umuntu wa danje ni ukuri. Nanjye ntago ndi umuntu wa hatari, uku ndeba uku ngubu dore n'aha ngaha nicaye nahahenukira bikarangira. N'amatera yo kuryamaho yarayimwimye, aryama ku gikarito. Noneho mu nzu hari matera zihegetse gusa kubera katayiho umukozi wo mu rugo, ukabura apfuye general, sibyo? Kereka mbosuze cyane abakunzi mwese ba Favga TV, nize komeze fresh cyane. Muraho ho muri rya no ino ku isi, abari mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, mupfa kuba mwumva ururimi dukoresha hano rw'Ikinyarwanda. Giye nitwa Junior, umusore wange tutagira imigozi muhambira. Ikindi kuba kumushwa isi muheza agaca, ibyo mumaze kubimenyera. Impamvu humeka ntago ari ubushobozi bwawe cyangwa amafaranga ufite, cyangwa uyu munsi nje kubacyurira kambanze soze introduction cyangwa ahuba cyese amasengesho usenga, ahubwo no kubera Imana yonyine. Reka dushimire Imana ko tugihumeka ku mwuka w'abazima. Hari benshi bamaze gutambuka, bamaze kugera ahacecekerwa, uracyahumeka, ubwo ntiwashima. Reka nje nshimire Imana, ndagushimira Imana yanjye ko nkiri muzima.
uhabwe icyubahiro n'abantu bose. So rero uyu munsi tuje kuganira n'ubundi twagarutse ku Kivu ndetse ku mucanga. Umucanga ni mureba, umucanga n'uyu nguyu. Hano harimo amafi utibagiwe n'ingona zirimo ubundi ko mutari kuzibona. So rero niho tuje kuganira tuvuga byinshi bigiye bitandukanye, ariko uyu munsi video nateguye video nateguriye abantu ba bagira akantu mu Kinyarwanda bita ngo ni ukwiyumva, kumva nka nyine kuba wumva wagira ngo uri umuntu wa hatari. Nzanye inyuro ubundi wowe unkurikiye aho hantu uri muri etage urimo aho uri hose, sinitaye ku byo ufite n'ibyo ukora, kuri umuyobozi ngo wadanje ngo yivuze ngo rirumvikane ibiki n'ibiki, reka da, ibyo ntago bihagije. Ahubwo icyaba cyiza ni ukwiyoroshya ukumva kuri umuntu woroheje. Ngiye guhita mbaza ntanga ingero ubundi tuganire. Genda umbwira abagabo bari bagiye bakomeye kuri iyi si ya Rurema, pana mu Rwanda gusa, kuri iyi si ya Rurema. Ndashaka kugenda mesho ininga abagabo bagiye bakora ibintu bya hatari, ariko tukaba tukibabona. Ngiye guhera mu Rwanda. Mu Rwanda hari bo jewe ntago ndu wa kera cyane, ariko turabizi twese abantu baciye no mu ishuri tuzi ko habaye ingoma ya cyami n'ibiki. Umwami wundi hambere umwami yabaga yumva nyine ari umuntu wa danje, sibyo? Kubera akavuga ati wenda nyubo y'u Rwanda rwose baza abantu baraza bakamfukamira. Bagiraga ngo n'akantu ko kurongora abagore batari nababo, akavuga ngo abakobwa bose nimujye mwumva ngo abagore bose nabo umwami. Uwo mwami rero ku gihe cye yabaga yumva wagira ngo ni ibintu byatari nyine, mbese yiyumva wagira ngo abagore zakomeza barongore mpaka kandi nta kitagira iherezo. Reka dusipoze ko umwami igihe cye bitewe n'uburyo bayoboragamo abantu bayobora mu buryo busa nk'aho ari iterabwoba, nutakora ibi ngibi umwami aragutema, ibintu nk'ibyo, sibyo? Tujye kuri guverinoma. Sasa guverinoma nawe afite amakuru make atari menshi ni ya Habyarimana Juvenal akiyoboye u Rwanda. Hari amagambo umuntu aba yaragiye wumva namwe muzi yajyaga akoresha ukagira ngo azahoraho. Uyu munsi turisekera, we muntu ufite amamiliyoni kuri konte, ufite abagore beza wirirwa urongora, ufite abagabo beza birirwa bakurongora, nta byahatari bigira nyine igihe. Video y'uyu munsi ndagira ngo numvishe abantu ko ibyo tubamo ntago bihoraho. Niyo mpamvu baciye wa mugani ngo ntago horoga hanze. Wowe wenda uri perezida w'igihugu runaka, arya Trump muribuka bamutora, noneho yarahagararaga akavuga ati jewe bad Trump. Harya yamaze iminsi nk'ingahe ku buyobozi buriyara umuhindo wa Trump tuberwa ahantu nyuze, ubu yisubiye muri za business ze, nimba acuruza ibitoki nimba agira ati ntibindeba. Ariko ndi gushaka kubumvisha ukuntu rata igihe cyacu twakagikoresheje neza nyine, gye wondiwe sinumve ko wagira ngo reka tuvuge cameraman abereke no ndaza kwifashisha rya jambo ngo turi hari abandi, sibyo? Hano turi izi ndabo hano ziri inyuma yanjye, abantu munkurike nimba muri kuzireba. Izi ndabo batari bazi hashyira, hari ibindi bintu byari bihari imbere kandi bishobora kuba bitari iby'uyu muntu nyiri izi ndabo, ndabeshya? Bivuze ngo rero wakabaye uvuga uti nubwo ndi umukire muri karitsiye barantinye, icyo gitinyiro se nyine kizarangira? Kizarangira nyine, ugende tugufate tukujyane tuguhereje, babyita guherekeza ubundi. So rero nari mvuze kuri Juvenal, reka nsubire inyuma ho gato, nari mvuze kuri Juvenal Habyarimana ku ngoma ye ayoboye u Rwanda. Amateka tubwirwa cyane cyane ubundi ry'amateka y'uriya mugabo nyine urabona umenya amateka ye iyo usomye cyane cyane kuri Wikipedia, cyangwa se ukajya wenda mu mateka ye nyine urabyumva, yari umuntu nyine wumva ko agira ngo yuzuye igihugu cyose, sibyo? Hari n'abantu rero basanzwe nibe n'uwo wenda yari umuyobozi w'igihugu, hari n'abandi bantu basanzwe ba hano ugasanga umuntu wenda ni umugabo afite imodoka wenda 2-3 afite umushahara runaka, usanga uri kugenda ukandagira abantu ibyo bintu, ntago ujya wibuka ko tuzagufata tukakurundarunda
kakujyana hariya bikarangira. So rero uyu munsi ne napanze kwiganiza abanyarwanda cyane cyane ko twatumaze iminsi tutabonana sankuro ruhugiye mutuntu gutya utuntu tumwe cyangwa utundi navuze ntabanyarwanda abantu mudukurikira ibihumbi ijana na mirongo birenga uyu munsi twiganirire hano ku mazi mpagaruke mbihera kano kantu k'inyurabwenge kavuga ngo uko uri kose ukureshya kose ibyo ufite byose izina ufite mu gihugu urimo akazi ukora kuvuga ngo baragutinya ngo abantu dukunda gutinya cyane ubundi ni abasirikare fandi nyine nka generali utuye nka generali yatuye muri karitsiye ahuba hazina ry'umujenerali ndi buvuge ntimuzi niwo navuze niba ari umurundi niba ari uwahe generali hano tuye muri karitsiye bo ubundi hari icyubahiro tuba tumugomba ariko hari no kuba nyine yaciyeho nyine ubona wagiye ni ibintu bya hatari nyine yakurasa ndabyemera reka tuvuge ko yakurasa akakurasa kuba ko nyine umuvuze nabi akagira kugira ngo ukabura pfuye generali sibyo akakurasa akajya wenda no kuburana akagutsinda kubera ko nyine wuri umusivile yavuga ko wari uri kumurwanya n'ibiki n'ibiki ariko se we amaherezo ya generali we nayahe oya aburana n'umuryango wawe bakavuga ati generali yaturasiye umuntu sibyo ariko generali agomba kubatsinda uko byagenda kose ahita avuga ati umuntu yaje aransagarira ngira ariko generali wakugize gutyo ngo akakurasa we iyo mbunda ntazageraho ose abantu bapfuye bari bafite imbunda ukuntu bangana twiyambukire muri Tanzania twigire ku muntu witwa Pombe Magufuli ni umugabo wundi yajya gakora ibintu gye nakundaga gye wundi Magufuli nzi ko atazapfa none no gukora ibyiza nabyo birakwica so rero ndi kubagenda mbahereza ingero kugira ngo mwumve ko ukomeze kose wowe unkurikiye na cameraman wowe nanjye n'abandi bose twirirwa twirata ugasanga umuntu yabyimbye uzuye umuhanda ni ibintu by'igihe gito imana nimba yaravuze ngo abonema yawe izarangira ku itariki izi n'izi nishiramo n'ubundi none iyo abonema imana yaba yaranaduhaye nta nubwo ugura indi uri kumva kuko yaba ugura indi abonema Magufuli akaba yagihari kuko ntiyari afite makeya Pierre Nkurunziza yaragiye ayobora igihugu cy'u Burundi imyaka n'imyaka abarundi ndabasuhuje cyane nabaye Burundi ku ngoma ya Nkurunziza za 2011 bonye ifiwe turayiroba mukanya 2011 kugeza nka 2015 nari ndi Burundi giye Bujumbura hari ku ngoma ya Nkurunziza uyu mugabo bigeze kumukubita kudeta nimba yarabaye isaha imwe nimba ari iminota 30 bamukubise kudeta ubanza ngo yari yagiye muri siporo yajyaga muri siporo Nkurunziza ari ku igare nyine ari umunyonzi ntawe umurinze ntacyo keretse nimba yarabaye arinzwe wenda nabo banyonzi bari inyuma ye ariko yikundiraga siporo ndetse no kujya gusenga yari atuye reba nk'uko nguko hano akakaritse nabagamo reba aha nicaye twabagaho bita abantu muzi Burundi Bujumbura mu Kamenge naho yaratuye bita nimba ari Kirimba nimba ari he nyine ahantu nk'uko wenda inaha tuvuga ngo mu Kiyovu sibyo niyo karitsiye nyine aho ngaho hejuru yaratuye nyine yaratuye ahantu abasha kureba igisagara neza niko babivuga abarundi so rero Pierre Nkurunziza uwo munsi bamukubita kudeta bayimukubise adahari yari yagiye hehedi sinzi ariko ubanza yari yasohotse igihugu abakoboyi bahita bamukubita kudeta akibimenye nimba yaranyonze nimba yarafashe agataro nimba yarafashe imodoka sinzi ukuntu yagezeyo ahita agenda arongera arababirindura babandi bari bamuteye kudeta Pierre Nkurunziza nawe uburyo yarayoboyemo warareba ukavuga uti iki gihugu ni icya Nkurunziza pe ni iki ari he abagabo bari bagiye bakomeye ba Mandela bo ngabo abangaba ba hariya Osama ntiyari yaraciye ibintu Bene Laden kuba muzi mwe abasaza mwe muzi amateka ye n'abandi muyazi murayazi ariko Osama Bene Laden nawe ubanza yaratekereza Osama wagiye kuri Kadhafi ni benshi nge ndi kubahingero ntagiye mu madetaye y'abo bantu ko byinshi nta n'ibyunze ariko hari umuntu Kadhafi yicwa narindiho bari ifite ubwenge nari ifite nk'imyaka nk'ingahe di ubanza nari ifite nyivuze bahita bamenya iyo mfite ubu ariko Kadhafi yicwa nari ndiho so rero mw'abantu mwe uko ukureshya kose
ukungana kose amafaranga yose ufite iyi video nico cyatumye nyikora uyu munsi ntago yarusha abagabo nagiye mvuga haruguru bose tutakibona wa muvandimwe wapfiriye muri helicopter ari kumwe n'umwana we yitwa wo mu basketer yitwa Kobe Bryant ngira ngo Kobe rero yo wajyaga kuri net worth iyiwe nyine ukareba umutungo kuri guko ora aho ngaho uri kubyimba ni wenda $10,000 by'idolari naha ngaha muri Kigali $10,000 by'idolari ni amafaranga y'atari none ikintu cyashimishije iyo umuntu apfuye dufite ukuntu tubaza umugore we niba yaramufite tuti kuri konti yarafite hangaye yarafite $10,000 by'idolari ubwo wenda ni $10,000,000 zirenga atubwira umugore tuti rero urumva isanduku uyu muntu yari yubashye turagenda tugura isanduku nziza nyine ya $2,000,000 cyangwa 3 wenda bakayigura bagahita babwira madame ati rero urakuraho nandi dukora ka decoration hano wagiye ku twajyanye harya mu gushyingura junior multi system junior multi system tujya kumushyingura ukurikije ubuzima yabagamo arwaye yarabuze n'umuntu umugera uretse sabe wagiye akerekana uburwayi bwe bon wasanga ari abantu bagiyeyo ntibajyane kamera ibyo ndabyemera ariko nyine ndi gushaka kubumvisha ukuntu iyo wapfuye ayo dusora kandi yawe cyangwa yacu ni menshi nyine ubuzima turi nyine umwanya muto dufite tutazi kureshya twakokoresheje fresh rero nari ndimo mvuga ngo muri za miliyoni 10 ziri kuri konte iyo ufite madamu urumva ni ubasha kuzaccessing imiryango iraza igaterana ikahita umubwira uti mwamaze gukura isanduku ya $2,000,000 ni urugero imva bagushyingura muri VIP nyine ariko byose ni ubutaka mu byibuke baragenda bakagura tuvuge nimba ari rusororo harya siho bashyingura bakire wowe bazakujyana yarya mu kiyanja umunsi y'urugo ntago hakibaho so ariko n'ubundi uwo bashyingura hano nicaye n'uwo bashyingura n'ubundi rusororo si the same yagira ungisha impaka atanga ibimenyetso byose si ugucukura se bakarenza aho hari ubwo basiga hafunguka ku buryo uzifungurira ukongera ukavamo so rero urumva byose nicyo kimwe umuntu bashyinguye muri VIP n'uwo bashyinguye ahasanzwe n'uwo uretse ko wenda babyita ngo si umuntu n'uwo bajugunya hano mu mazi wenda ntago byaba uri umuntu ntago washyingura umuntu wawe gutyo ngo umujugunye aho ubonye ariko n'uwo base si Miss Chang iyi ngiyi nicayeho bakamushyiramo byose ni ugushyingura ziramva ziri VIP bashyinguramo abantu bakaze wambone ziba zifite umuryango bagashyiraho n'akagufuri ego ninde iyo ushatse kuvamo umukiriya ashatse kuvamo avamo reka barenza huru n'urwuru beto ngo beto wapi ahubwo bakubita amakaro bakadoda neza ahubwo bakiremwe banabashyingura nabi kuko buriya mu gitakaho ushobora kuzuka nuko haba harimo isanduku wanavamo amakire ntago ari beto gusa bamakinga ashobora kutazagaruka kuko nyuma bagenda bakubitaho n'amakaro hakaza ba badamu bagira gutera babyita ngo ni ukugira gute bya bindi babyita gute gukotera amakaro baranayakotera neza noneho bakifotoza sasa kumva yawe wari uri hano ku isi wiyemera ngo sinzi abo muturanye umwana w'umuturanye yakugereye mu rugo uba wumva ari nk'umwanda iyo hagize umuntu ukomanga iwawe ngo uba wumva iwawe ntawe wahakomanga ngo uri umuyobozi wa hehe umuyobozi se ni ibiki kari icyubahiro cyane ku isi gusa nta kindi bimaze wari warebe iyo uturanye n'umukire wa danje nk'umwana wawe agasanga arafunguye akinjirayo ukuntu ubyenda ako gasuzuguro kanyu rero mwaba sirimu ngiye kuvuga ngo katugeze hehe ariko ntaho katugeze tuzi ikintu kibahima tuzi ikintu kibahima n'ubundi kuri wa munsi byagucanze wamaze kugera hahandi twese tuba dukenewe tuza ku kiriyo tukicara n'ababana banjye wajyaga wanga ko binjira iwawe uwo munsi barahinjira ntawe ubakomakoma umugore wawe umuntu yarambiye noneho ngo ikintu kibabaza kurusha ibindi ngo umugore wawe asigara arongorwa n'abandi baka
bakumva bakiriyo iyo mupfuye ikintu bigenda umugore wawe mwiza asigara rongorwa nabandi bagabo ndabesha se ndabesha we wapfa usize umugore mwiza hano muri iyi mihanda baje hadi bakabura kujyayo eh byatari iyo witabye imana umugore wawe mwiza n'amafaranga yemeza wasize ukoreye na cya cyubahiro cyawe gisigara nabandi bantu aho mwongera guhurira icyo cyubahiro reka reka bakiga uwo munsi bavuga ngo imana imuhe umugisha bakaca bugufi gutya bari kugusezera mwana reka nkubwire ikintu pastor Théogène yangigishije ibintu byinshi nabivuze abantu bagira ngo ndabeshye pastor Théogène yangigishije ibintu byinshi byinshi cyane utabara kuko pastor Théogène yari afite umunwa urusuye mfite kuvuga kandi uvuga ibyubaka akenshi ariko namubonye ari mu isanduku Kacyiru atabasha kunyeganyega amazuru yarimo twatuntu bashyiramo hari abahita acecekerwa narabitekereje ko bari batubwiye ngo dusezere ibintu n'ubwa kabiri mbivuze baratubwiye ngo abanyamakuru nimuze musezere ku murambo wa Theo yari inshuti yacu kamemo tebye Théogène n'ukuntu nari muzi yajyaga rwose ahagarara umuhanda kabwiriza kayavuga icyokere kikaza nk'ikimubona afite avuga ni kumbe ubuzima ni ukubumeze kumbe ubuzima ni ukubumeze nageze hanze mbwira wari uri gufata amashusho icyo gihe ntiburetse gatoya ati tugende ntiburetse ntabwo numvaga karitewo ntakubeshye rero ibi bintu mvugiye ahangaha mw'abantu mwe ntabwo twari duherukanye nari maze iminsi ndi bize mu kuntu ariko nagarutse imihanda ndaje turebe akantu ku kandi akantu ku kandi nuko nari mvuze ngo nk'umuntu wari umaze iminsi uhuze areka nze nibutsa abantu abo turi bo turi abantu b'umubiri inyama n'amaraso n'umwuka duhumeka ushira igihe ugomba gushirira kandi nta gushira hashira umwuka w'umukene gusa ntihashira umwuka w'umukire gusa umuntu wese uzajya ubona mu muhanda acaho acaho mwamureshye buriye nuko mubyibeshyamo muba muri mu bimodoka mugize gute musohokera ahantu heza muririrwa murongora abagore beza bari abanyu n'abatari abanyu ukumva ni ibintu bya hatari wapi wapi buriya wowe bosi wowe unkurikiye wa mukire w'unkurikiye ufite umukozi wo mu rugo ugukorera akazi ko mu rugo uriya mukozi wo mu rugo murareshya wabyanga wabyemera ndabeshya nese ubundi bosi umukozi wo mu rugo amurusha iki saa amafaranga gusa nese amafaranga wabonye hari uwo bayashyingurana rero umukozi wo mu rugo nanjye njye umukoresha tuba tureshya ntanu dutandukani wicyo ukangisha gusa ngo nuko mfite imodoka ndamutunze kuko mbere y'ukugeraho ngaho uri nawe hari ababanje kugutunga ikindi ni umwana wabyaye nimba warabyaye cyangwa se uzabyara hari igihe azatungwa n'abandi niyo mpamvu rero turareshya twese i video y'uyu munsi ndashaka abantu banje mu nkurikira mfite n'umujinya mwinshi nishaza abantu mu nkurikira nabo tubana muri iyi mihanda guhera uyu munsi umuntu nkurikira mu bihumbi ijana birenga bidukurikira hano mutangire mwumve ko abantu twese turareshya gutya kubera ko uko kuntu meze hari abakobwa njye mbona bajya nko muri gym nyine yo guterura ibyuma nyine ni siporo ugasanga yuzuye umuhanda nyine utekereza kuri muvandimwe uteye icyuma kitakwinjira the same nanjye ukinteye nanjye cyakwinjira bivuze ngo umubiri n'ubundi ntujye uhinduka uhora ari umubiri uriya muvandimwe wuzuye umuhanda iyapfuye nyine arapfa bakamushyingura abora cyo kimwe nk'uko mbora njye utajyayo sibyo umukire n'umukene bose barabashyingura ntago babihaye n'izina byibuze ngo bavuge ngo umukire ntibyitwa gushyingurwa babyita ikindi kintu icyo nzi cyo nuko
bashingurwa mu mva zidasa ni decoration ibyo ngibyo ni ibintu bisanzwe nkuko ubukwe bwa Junior n'ubwa cameraman n'ubwande nandi udukurikira ushobora gusanga bidasa bitewe na decoration burumwe yakoze ku gitiki rero naziriye mva ni decoration kuko na makaro sa makaro hari ikindi kintu kirenze makaro wari wabona bashya kumvara ariko ntago turabona imva za VIP ese ushaka Nasusha kuva ka nkantu wenda nyakugendera nkuru nziza ashinguye hari hamakaro. Oye, kiritse imva ahubwo bayifungura ukavamo ukongera ukagaruka. Byose nimva we. Byose nimva. Hitire risari mumva aracyarimo za ubwo ubwo ngo yarakinguye ava mahari. So rero bantu mudukurikira tubana umunsi kuwundi pe ntago uri umuntu wadanje n'ukuri nange ntago ndi umuntu watari ukundeba uko nguko dore naha ngaha nice naha henukira bikarangira uya gatwara ibikoresha akajya kubibika cyangwa gakomeza akazi nakora gacye five guys igasigarana undi muntu cyangwa se famiye yanjye video y'uyu munsi itwigishe kugira ngo twumve ko nta byadanje bana n'abantu neza muturanye bana n'abantu neza bo mukorana umukozi wawe wo mu rugo mufate nkaho ntukaje umukorera ibintu nawe umva utakwikorera hari abantu bo uje usanga umukozi wo mu rugo n'amatero kuryama aho yarayimwimye aryama ku gikarito noneho mu nzu hari matera zihegetse gusa kubera ko atayiha umukozi wo mu rugo eh umukozi wo mu rugo aryama kuri matera te atarabona ku mafaranga wo karyama kuri matera umwana wakaryama kuri matera n'izindi zihegetse z'abashyitsi kandi umushyitsi umutegereje ntago uzigiye hazaze none ugasanga matera y'abashyitsi warayibitse ikubitwa n'icyo bita uruhumbu eh buri gihubwo umukozi wo mu rugo ategetswe kuyisohora ayihanagura ayihanagura kongera akayisubiza kuri cya gitanda ategereje abashyitsi iyo matera y'abashyitsi si inyanze ariko n'umukozi wo mu rugo mugurire matera kuko nawe ni umuntu kano kantu mu kanote umukozi wo mu rugo wawe nta mukozi wo mu rugo wabantumyeho umuhumure umukozi wo mu rugo impamvu namufashe urugero ni ukubera ko nzi ko aribo bantu basuzuguritse usanga nyine kuri umukozi wo mu rugo bumva ari ibintu wagira ngo ni umuntu none anarira hirya ibiryo arabifata akajya kurira hariya mu gikoni iyo bagushyinguye bamugurira karuvate na kostimu agakubitamo nka karya rugo agashorera abana bawe baguherekeje ndasoje.